Kera habayeho umugabo akaba umuhigi, ariko akaba wenyine, ntabwo yari afite umugore. Igihe cyaje kugera rero agira igitekerezo cyo kujya gushaka, aragenda ahura n'umukobwa, ariko uwo mukobwa akaba yari uwo mu bazimu. Magena aramubenguka aramukunda, arangije aramuterura aramujyana aramurongora. Baragiye barabanye, bamara igihe batunzwe n'abazimu. Uko bwije n'uko bukeye, abazimu babazaniraga ibintu byinshi bakabishyira ku marembo, maze umugore nawe akagenda akabifata akabyinjiza mu rugo, akabijyana akabitunda abijyana mu nzu. Nuko Magene aza kuza kwitegereza ibintu asigaye atunze mu nzu we, biramuyobera. Akajya ahora abaza umugore aho ibyo bintu bituruka, ariko umugore ntashake kubimubwira. Umunsi umwe Magene afata umugore aramwicaza, aramubwira ati umva rero ndashaka ko umbwira neza aho ibi bintu bituruka. Umugore arangije nanone araceceka, aramwihorera, yanga kugira ikintu na kimwe amubwira. Buracya Magene asubira guhiga nk'uko bisanzwe. Atahutse ageze mu rugo asanga ibintu byiyongereye nanone, arushaho kugira ubwoba n'umutima uhagaze, arongera ahamagara umugore ati niko nyirakana, ko nkubaza ukanyihorera, ibi bintu ko atari jyewe wabihashye, ibi bintu bituruka hehe? Umugore araruca ararumira, yanga kubwira Magene aho ibintu bituruka. Umugabo ageze igihe aza gusagukwa n'umujinya ndetse n'uburakari bwinshi cyane. Arongera aramuhamagara aramubaza ati wa mugore we, wambwiye aho ibi bintu bituruka? Umugore arangije araceceka, yanga kugira ikintu na kimwe atangariza umugabo we. Nuko umugabo we arangije aramubwira ati rero uyu munsi noneho nutabimbwira uramvira aha ngaha, usohoke ugende usubire iwanyu, ejo rubanda rutazanyicira mu nzu bagira ngo jyewe ndiba, banziza ibintu biza kandi ntazi n'inkomoko yabyo. Nuko umugore aryumaho araceceka yanga kubimubwira, kandi ibyo byose byatundwaga n'abazimu babizanaga bakabishyira mu marembo, umugabo yagiye guhiga, umugore nawe akabitunda abijyana mu nzu. Hashize iminsi umugabo yumvise ibintu bimaze kumurenga, asingira wa mugore aramukubita, aramubwira ati ndashaka kumenya neza aho ibi bintu bituruka. Umugore yanga kuva ku izima, yanga kubena ibanga rye ry'ubuzima, araceceka ntiyagira ikintu avuga, ahubwo ahitamo gufata inzira aragenda, arahukana. Magene abonye umugore we yahukanye kandi nta n'ikintu amubwiye, agira ubwoba bw'ibyo akoze, yirukanka inyuma y'umugore we, aragenda aramugarura. Umugore arangije yemera kugaruka mu rugo. Nuko bukeye bwaho abwira umugabo we tuzaze tugende njye kukwereka aho ibi bintu byose bituruka. Nuko aramufashe amujyanye ikuzimu, amugeza mu bazimu. Bagezeyo asanga abazimu bacanye umuriro mwinshi bari barimo bota. Bakimubona baba baramuteruye bamukubita hasi, barangije bamuteraniraho bose baramukubita ndetse baza no kumwica, bamujijije yuko bari bamaze igihe bamurakariye cyane kuko yafashe umukobwa wabo nabi akajya amukubita. Nuko hashize iminsi umugabo amaze gupfa, wa mukobwa barongera bamushyingira undi. Magene apfa atyo azize amagene ye. Sinjye wahera, hahera umugani wa Magene n'umugore we.